Yesu ushimwe gitare c'amahanga ushigwe hejuru mwami Yesu naho nagera ndetse no mu rupfu zabana nawe mana ushimwe data we naho nagera ndetse mu rupfu zabana na Yesu we naho nagera ndetse mu rupfu zabana na Yesu we wimbazwe ushigwe hejuru mwami Yesu ushigwe hejuru data asandi mwami mana yacu watugiriye neza ushimwe kuri umurinzi mwiza ushimwe kuko wemeye kuturagira muri iri joro ryose mwami Yesu twari dusinzire ntitwavugaga ntacyo twatekerezaga twari dusa n'abapfuye ariko wongeye gusubiza ubwenge bwacu ku gihe ushimwe mwami mana yacu uri umurinzi mwiza data uyu murinzi habayeho dahari ngo abarinzi mwami abarindira ubusa mwami mana yacu taca abahaye akora ariko niwe murinzi uzurinda mwami mana yacu we ushimwe ko watugiriye neza ushimwe hejuru habwa icubahiro uragikwiye mana data wera uri mu ijuru uri iziringiro zacu uri agakiza kacu uri amahoro yacu ushimwe mwami Yesu ushimwe data ushimwe mana nagutakiye mbabaye uranumva we urantabara shimwa mwami wanje we warakoze we ushimwe himbazwa waramamaye data urakomeye shimwa mwami wanje we waramamaye data warakoze nagutakiye mbabaye uranumva we urantabara data nagutakiye mbabaye nibutse wa munsi mwami Yesu nibutse wa munsi nagutakiye mbabaye uranumva urantabara ma haleluya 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 Yesu uhimbazwe data we uhimbazwe gitare c'amahanga mana dusengeye abagwayi mwami Yesu dusengeye abagwayi aho bari gendera abagwayi abiganyira umubiri ababuze uko bagira iyo umuntu agwaye ntabasha gusenga iyo umuntu agwaye aganyira umubiri genda ubagenderere mana we genderera mwami Yesu imfuvyi n'abapfakazi genderera bose mwami Yesu genderera mwami mana yacu apfakazi mwami Yesu ugwajije umwana abuze uko agira genda umugenderere genda umusange mana we ushimwe kuko uri umukize ng'umukiza umufashe ng'umufasha ushimwe kuza utwagarirwa mu bihe bidukomeranye umuntu yihebye umuntu yibwira ngo ntibikunda ushoboye byose mana we ushoboye byose mana we ushoboye byose data we ushimwe kuza utwagarirwa mu bihe bikomeye mu bihe bigoye gendera abagwayi mana we gendera uriya mwana mwami Yesu genda umukize abagwayi data hari abo tuzi hari abo tutazi ariko we bose urabazi mwami Yesu genda barambike ibiganza bose bakire bitere hejuru mwami Yesu bagushime nk'umukiza bitere hejuru mu gitondo bashima gukomera kwawe n'imbaraga zawe ma uhimbazwe ushime hejuru mwami Yesu we data we kera bakwiringiraga bari mu mahoro tugufite ntitwifuza undi murengezi mana wadutabaraga mu minsi ya kera na
nanone uzaturengere kuzageza gupfa mwami Yesu we himbazwa shirwa hejuru habwa icubahiro gikwiye ngwino mwami Yesu we ushimwe Mana kukijije abagwayi oh haleluya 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 Yesu we haleluya Yesu we uhimbazwe mwami Yesu ntacyo dufite turusha abandi oh icyo dufite turusha abandi ni Yesu twamenye oh mwami Yesu we oh haleluya Yesu haleluya Yesu we haleluya Yesu we winu tugirire neza Mana we ushimwe kukukijije abagwayi tuzadusenga mwami Yesu tukizera nawe ugakiza ushimwe data kukukijije abagwayi oh dufashe iminota mike yo kugutegereza utuganiriza utubwira abagize oh mwami Yesu we ushimwe kukijije abagwayi Mana we ushimwe kukijije abagwayi abaganyira umubiri abatakira umubiri ababuze uko bagira abari mu mazu yabo oh ababuze ikibajana mu bitaro woza ubasanga ukabakizama oh haleluya Yesu we ushimwe Mana kukijije abagwayi hindukije amasengesho yaje reka nkwereke mwami Yesu kiriya gihugu kiza kimera k'igipfakazi oh kikaba kikitagira umuyobozi mwami Yesu we igihugu cyacu cya Kongo tituzahwema tituzaceceka tuzakomeza kukwereka kiriya gihugu kuzageza umunsi uzagihindura amashimwe oh mwami Yesu we umurikota muri kiriya gihugu izo mbaraga zifite mwami Yesu oh haleluya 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 Yesu we genda ukize kiriya gihugu umurikota muri kiriya gihugu zana urukundo nkaryo rwabaga mbere mwami Yesu we oh data we ndibuka mwami Yesu igihe cya FRDC mwami Yesu ndibuka ko hari umumama wavuze asenga isengesho rikomeye cyane aravuga ngo Mana tukweretse bariya bana oh ngo bariya abanyarwanda ngo ababyeyi babo barabakeneye ngo batahe ngo babacu natwe turabakeneye oh iryo sengesho ryumvise vuba Mana oh ayi mwami Yesu we ayi waryumvise vuba bagenze vuba nubundi Mana yacu we turaguhamagaye kugira ngo mwami Yesu igihugu sose cikura oh kiraja muri Kongo Mana we turakuraritse data kugira ngo mwami Mana yacu turemera umutegetsi wuzuye umwuka wera turemera umutegetsi washobora gukora kugirira hariya mwami Mana yacu umutegetsi washobora mwami Yesu gutegeka kiriya gihugu kikabona amahoro oh ababembe n'abapfuro n'abanyamurenge bagiraga urukundo barasabanaga urwo rukundo turarukeneye n'ubundi Mana we urwo rukundo turarukeneye twongere gusabana kandi twongere tuvugane twongere dusabane mwami Yesu we data mu izina rya Yesu ngwino mwami Mana yacu ngwinukize kiriya gihugu ngwinukize kiriya gihugu ngwinukize kiriya gihugu data ayi Mana we turatatse mwami Yesu ngwino wumve data ngwino tugirire neza kiriya gihugu mwami Yesu ibuka igitaramo mwami Yesu ibitaramo byataramiye muri kiriya gihugu ibuka amatayo uko yasibye oh haleluya Yesu haleluya Yesu haleluya Yesu haleluya Yesu emera mwami Yesu emera ubane natwe emera mwami Yesu dore bari muri kiriya gihugu abatwikiwe amazu b'abanyagirwa hanze ababuze uko bagira ababuze aho bashira abana mwami Yesu ngwino utegeke Mana we ijuru ry'uruke ritegeke yo ijuru iyo ritegetse byose biremera ijuru iyo ritegetse byose biremera manura imbaraga zawe zikureye ibyananiranye manura imbaraga zawe bikureye ibyananiranye ngwino mwami Yesu ngwino utwagarirwe muri kiriya gihugu ngwino utwagarirwe papa
ngwino utwagarigwe papa. Turagutumiye muri kiriya gihugu Mana mwami Mana yacu we, aho tutabasha kugera tuhagutuma ukahatugerera. Tugutumye muri kiriya gihugu, genda utuvuganire, genda utugirire neza, genda ukize kiriya gihugu Mana we. Manura imbaraga zawe Mana we, zikureho ibyananiranye. Manura imbaraga zawe Mana we, zikureho ibyananiranye. Manura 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 imbaraga zawe Mana we. Manura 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 we, manura imbaraga zawe Mana we. Manura imbaraga zawe zikure ibyananiranye. Manura imbaraga zawe zikure ibyananiranye. Manura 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 imbaraga zawe Mana. Ushimwe data we, ushimwe hejuru, habwa icubahiro gikwiye. Haleluya, haleluya, haleluya Yesu we, haleluya Yesu we. Manura imbaraga zawe nizo zishoboye gukuraho ibyananiranye. Mwami Yesu we, mwami Yesu we, turagutumiye papa we, ngwino ukureho ibyananiranye, ibidashobotse biza bishoboka mu izina rya Yesu, mu izina ry'uhoraho, mu izina rya Yesu. Mwami Yesu kiriya gihugu, ngwino tuvuganire data, ngwino ugumane natwe ariko umurinzi yavuze, umurinzi yavuze ko gumana natwe kuko umunsi ukuze. Aravuga ngo dore burije mwami ndagushaka, aravuga ngo nimbura abandi bakumfasha, aravuga ngo tugumane mwami Yesu we. Mwami Yesu we, genda ugume muri kiriya gihugu, genda utegeke kiriya gihugu, utse umwuka wawe yurukire mu bayobozi mwami Yesu we. Data we, mwami Mana yacu we, nudukiriza kiriya gihugu tuzagushimira, tuzagushimira dutambe duseke. Mwami Yesu we, nukiza kiriya gihugu, hari ingamba twafashe tukongera tukagera muri ariya matayu, tuzagushimira Mana we, tukongera tugataramira muri kiriya gihugu. Mwami Yesu we, Mana ya Israheli we, amasengesho yasengewe kiriya gihugu ifumbire mwami Yesu, twafumbiye papa we. Twibuke kandi dusure, ngwino mwami Mana yacu, ngwino wirukankana ibisubizo mwami Yesu we. Igihe ni kirekire, shiraho iherezo papa, shiraho iherezo papa, shiraho iherezo papa, shiraho iherezo. Mwami Yesu we, ushimwe mwami Yesu, ushimwe kudukirije kiriya gihugu, ushimwe kudukirije kiriya gihugu, ushimwe mwami Yesu kumvisha gusenga kwacu, uhimbazwe kumvisha gutaka kwacu. Asante mwami Yesu, urakoze mwami Yesu, urakoze mahoro yacu, urakoze gakiza kacu. Ahandi tugira ndahandi tugira tuvugira, awundi muvugizi tugira. Mwami Yesu we, niwe mutabazi wacu. Ijambo ry'Imana riravuga ngo ntabaza ndagutabara, kwereka ibikomeho utabasha kumenya. Turagutabaje mwami Yesu, turagutabaje muri rukerera guno munsi. Emera mwami Yesu we, emera dukirize kiriya gihugu papa, emera mwami Yesu. Ushimwe data, ushimwe kudukirije kiriya gihugu, ushimwe kumvisha gusenga kwacu. Reka iri sengesho rizamuke rikore kundi wa mutima wawe, wirukankana igisubizo. Urakoze mwami Yesu, asante kukumvisha gusenga kwacu. Mu izina rya Yesu tubisenze, amen.